nkubwize ukuri ibintu byose urukumva nanjye ubwanjye sinzi ubwanjye ukuntu nisanze nabikoze nasanze byabaye gutyo rero windenganye nasanze byabaye gutyo ariko Frank ugatinyuka koko ugatinyuka kujya kuryamana na fiancé wa Scott ari samba bari nkure mu maso y'ishitani y'umugabo mbura ko cyanzanye hano yindikere wawe nkago mu wabye bigutwaye iki ariko Frank koko utinyuka kujya kuryamana na fiancé wa Scott ubizi neza ko bari kumwe murangiza wicuka ibintu byose bigenda kurako ubukwe bwa Scott bwarahagaze kubera njyewe kandi ubuzima bwanjye sinigeze nifuza ikintu na kimwe cyatuma Scott ababara kubera njyewe none utumye mubabaza Gisimbi ntawe ubangamiye pe nta na kimwe ubangamiye muri bo nta na kimwe tubyumva hanyuma sinandaro y'ibi byose ninde so wifata ngo uri muranurwanira ngo uri mwajya gukora ibyo bintu byose kubundi ibyo bintu byose mwagiye kubikora hari ibyo nigeze mbatuma nigeze mbabwira kujya kurwanira ko nkunda Scott nigeze mbabwira kurwanira urukundo rwanjye kugeza aho mukora amakosa ageze aho ngaho nuko Frank utinyuke koko hanyuma sera gutandukanya Maggie na Scott nta bundi buryo wari bukoreshe utaryamanye na Maggie Gisimbi nanjye ntago ariko nari narabiteganyije byaje byihuse Simba uriya mu fiancé wa Scott wowe uvuga ntago umuzi uko umukeka sikwari uriya mukobwa ni umuntu ukunda amafaranga bimwe byawo wowe ubwawe urwego nawe utamenye akunda amafaranga bimwe bitangaje ese akotekereza umukobwa nahuye nawe bwa mbere akambwira ngo ntago nta fiancé afite hey ndumiwe bagakubwira ngo na fiancé afite wenda babwiye uriya mukobwa ni umukobwa ukunda ibintu kuri rwa rwego mwe mutabizi Isimbi yakurikira ya modoka yanjye nubwo utayibona ariko iriya modoka ndabizi niyo yakurikiye yatumye ambeshya katagira fiancé nyuma nza kumenya ko ari fiancé ya Scott surumva nari gukora iki Simbi uziko njye ubwanjye nihamagariye Scott ngira ngo nsange muri aruga mfate akintu cyabaye Scott yaraje ahita agenda buri uko mbigenza nyine turaryama kubwanjye njye ubwa ntago narekeye byanze gufata amafoto ariko Frank ibigoryi uri murabeshya no nibyande ntago mbafashe nk'ubugoryi nta nubwo mbafashe nk'ibigoryi uko niko kuri urapanga ibintu byose bikomeza ubipanga gutyo kuva uwo munsi niwo munafashe ndavuga ndakomeza mpaka Scott amenye ibyanjye n'ibyo uriya mukobwa kugira mukize ririya shyano uriya ntago ari umugore Isimbi ntago ari umugore wo kubana n'inshuti yanjye umugore umeze kuri ahubwo nyine nagiye kubona ngira n'amahirwe gira amahirwe menya mubyara wawe abimfashamo kuko nawe nye ko yabimfashamo neza ambeshyera Argarisi ngiye nasize telefone hariya ku bushake bwanjye nsiga n'ifoto igaragara kuko narinzi ko byanga bikunda uri bubikore nibwo nasize telefone yanjye ndagenda niko byagenze biriya bintu ngewe reka nkubwize ukuri Alice ndanagushimira cyane kuba waramfashije muri uriya mugambi wanjye niho wagiye kubonora mu bukwe ibintu bibaye kuriye urumva reka nkubwire Alice yatanabikora cyo ubwanjye nari kubyikora narusha uburyo mbikora yanjye n'umunsi wa rimwe sinshaka kuzongera gukora amaso kuri njye nta hantu ndi
Njye ntabwo ntunga indaya njyewe. Ntabwo ntunga indaya njyewe. Niyaseswa ningiri kwitira. Siba aho ngaho. Kigurye gusa. Twamfata ukamfata nk'uruhinja rwawe. Kansuzuguza kuri urwe. Birazabaye Avuze ngo ziba. tutarakunda. Avuze ngo ziba. Kigurye gusa. Siko wambabari Ukanshushanya mu bantu. Ukansebya mu bantu bigeze kuri rarwe. Ukangira ikigoryi imbere yawe. ko byabaye ariko tutarakundana babarira unyumve. Uzi n'ikindi. Uzi n'ikindi kintu nshaka kukumenyesha wowe. Nutamva imbere ndamena amaraso. Nutamva imbere ndahemuka. Basi banzamagara bamama uko nidatabuka nibwo ndibuvana. Ibyo simbikora. Mama sanga niwe ko wamuhinduye nka hari ikigoryi nawe mu mutwe. Ngahamagara papa ukoze rero Usanzwe n'icyo. sakurwa sakurwa. Ubundi warabaroze wabigenze gute? Barabizira ko akunda umwana mwiza. Nakubwiye ngo urasohoka mu nzu yanjye singushaka mu cyumba cyanjye ntacyo uri cyo niba ushaka kubana ujye kubana n'imbwa zanjye we ntacyo ukimariye. So imbwa. Narakubwiye ngo Yamazinga. wambwa sohokera mu nzu. Siko nawe ndije bataje. Na hantu ndije bataje. Ndarambiwe. Siko wambabariye koko. Bagina neza sohoka mu nzu yanjye. Ukuba wakinaga ndawe umva kwarire nuhoroke reka ubwire magi umaze kumenyera ndagukubita urakubita ndagukubita nkubita ibyo bintu kwiyade kuza njinyo ndagukubita nagira n'umenya aho nakwirengeje tina ndakurereye rwavumba rwawe rurakuze utangiye kunzanaho bugoryi nguruki urwavu uriya ruzingo rwawe bwana uruki urwavuma nkankora mbigira umwana wanjye ntugire ngo mba nkukubise ntugire byarakuyobeye ubuse ko bigucanzira umugabo aragutaye yewe we urimo urazinzana ntugire ngo uko umugabo wese kameneka we atansiyo uko umugabo wese kameneka ntujinyo noneho se nkubwire ayawe noneho yaramenetse yarashwanyaguritse uracyayafite se urabona ntayariho ari ese urabona ntayariho yaramenetse uzi gusetsa uri ikigo ryomeze bahumenyeshe ikindi kintu n'undi munsi niyo wabirota siganye kubona inaha ubabwire nanagira ruzingo rwawe narugiriye impuhwe kubera ko zari mu bizamini ngiye kuhereza moto ngubaka kanya mu kanya nguze rugusanga ahangaha urumva anesoni urahangaho wasamye reka nkubwire magi uzicuza saka ko mbona kari ko noneho ko magi yuwange habaye mu isoko kuva ryari urumvite mwari muvugirize nduru mu rugo rwanjye Randiro rwose umbabarire ni inshinzi kazi biza kunesha iki cyavuye wajya ngo gituriye ibagiro nimbwe turi ibagiro niba se madame wowe madame wowe tukurusaho mu nyuma wowe uravuga ibiki uravuga byo mu nyuma ngiye ibyo byose ni magi ngiye gutoragura ibyo ntazi byose nzanira mu nzu no kwishyura byabo guhanahana na Randiro wacecetse we usani we wamaze amezi utanyishyura inzu yanjye wongeze ukazana n'ibintu ntazi bitoragura biza nari mbirimo namukanya nari mwavuze amabati yasadutse ibintu byose uzwi n'abaturanyi bahunze nari ngiye kubera induru zanyu mufite mwebwe we madamu mbona aricyo Randiro muri igiki gizaka winzoga wagira ngo isa niyo mu unutse kugeza ku mutwe wowe ntabwo ujya umenyera mu nzu zanjye ndabasohora muri inzu wowe uri ikigori ni gute ngo Randiro ndaza akagusohora mu nzu yiboneye titwihane nakukubita nabikubwe kandi gukomeza ugerageza kwihangana kwanjye ukubita ndabundi washyana imbere ya byose runo rugore rurugo rutukuka kuzubura rimara kugira ngo rurubaze amazi yanjye wowe yakwiyanye n'umuryango wowe umaze wora atazagi ujya abantu ko nibazo uri gukora neza mbabere wabibonye hakorera ko narize ko
ndakwingiza akazi yanjye yero unyumva unyihorere mbabara nyumve pe mbabara ngewe nyumve nukuri unyimwihorere ntumubone gutya yarasaze niko tumutunze ejo ndavuye indera pe avuye indera vuba niyo minisita urabibona ko nturabibona isi minisita ejo ndavuye kwa muganga byemere pe byemere rero mwihorere yigucura umwuka sinongera aho kigira mwihorere niko mwihorere n'umusazi mwihorere n'ukuri dore yarasaze nongera kunkora umva n'inzu yanjye magi reka rero nkubwire mwumva mwese uzi ko nasaze mvuye indera umva rero muganga ibyo yanyandikiye indera mu miti yanyandikiye harimo no kohereza urwavumba rwawe Scott ndagusabye vanga ufite umugore wawe sanga umugore wawe ugenda umvire mu buzima Isimbi ndakwinginze nkubuze ubuzima bwanjye naho bwa buhagaze kandi Imana iri kunyereka ko ari we geno ryanjye sinzi ko ngumbwira ngo mve hano akoze Scott iyo Mana ikwereka ko ari njyewe geno ryawe iyo Mana ibikwerekera he ibikwereka ko gushingiye kuki byabaye byose ntabwo yabirebaga kuki iyo Mana yawe idafite amaso ngo ibirebe Isimbi waragiye uransika ndakubura burundu nakubwiye ko ngukunda sinakubona ngo mu buzima bwanjye ngutegereje nandi mahitamo nari mfite Scott uri gutakaza umwanya wawe wose uri guta umwanya wose ukiri gutinda ahangaha icyo ugomba kumenya nuko njye ntagaruka mu rugo rwawe kandi ibyo ushaka yuko njye nawe tujya kubana ngo dukundane ntibishoboka ubu aka kanya tuvugana wowe uri umugabo w'umugore ufite umugore yaramwagiye mu rukiko numva njye naza nk'igiki naza nsobanura iki abantu bavuga iki ese ahubwo ibyo bisobanuye iki nakwiye ko n'andi mahitamo nari mfite Isimbi ariko none handi ko kureba imbere yanjye ubu buzima bwanjye Isimbi wibuke niwe wagiye uransiga nagusabye urukundo niwe nyuma urumva uragenda uransiga uva mu buzima bwanjye Isimbi ngukunda nakubwiye buri kimwe Isimbi reka dushyire hamwe dufatane akaboko Isimbi turwanura urugamba njyewe nawe Scott uribeshya cyane urwo rugamba ntabwo twarurwana ko njye nawe harimo umworero ukomeye cyane muremure ku buryo bidashoboka ko njye nawe ibyo byifuzo ufite byasohozwa icyo nakugiraho inama rero mvira mu buzima ugende Scott hari ibintu byinshi utazi hari ibintu byinshi utamenye Isimbi ibyo ngibyo ntazi bimbwire ibyo byinshi ntazi bimbwire nyine tell me mbwira urashaka kubimenya Scott Simba aragukunda ariko nawe shyira mu gaciro ufite umugore mwashakanye mu mategeko ubu ngubu urahera uvuga ngo Simba azi wawe ngize ukuri numva ibyo bintu bishoboka ufite umugore Magi mubana mu nzu Simba azaba umugore wa kabiri se no Magi ntabwo ari umugore wanjye umugore wanjye ni Isimbi Frank wihunga ujye kure yanjye kuko wambereye icyanzu wakoze igikorwa gikomeye mfasha ngushimire Scott reka kunshimira wagashimiye Alice kuko Alice niwe wabikoze byose ntabwo ari njyewe Frank njye ntacyo nakoze abyumva wampaye amafoto ndayohereza igikorwa gikomeye niwe wagikoze niwe bakwiriye gushimira Alice utohereza ariya mafoto nta kintu cyari ko niwe ukwiriye gushimirwa
ntabwo ari njye. It's okay. Reka mbashimire muri rusange. Mwarakoze. Mwankoreye ibintu bikomeye. Iyo mudakura byo ntabwo nari kumenya ibiri imbere byose. Natumenye uriya mugore uwo ari we. Natumenye umugore ngiye kubana nawe uwo ari we ko ari ikirara. Ari indaya ntabwo nari kubimenya. Uremeye uritanga. Ufata izina ribi kugira ngo unyereke ukuri uko ariko. Scott ubwo ni bwo bucuti nyabucuti. Wumva bavuga. Urumva? muri kironga ndavuze ngo murekere ibyo bintu byose nta soni. Scott rekera kuvuga ko umugore wawe ari mubi, rekera ibyo byose. Ndabizi ko ibi byose byabaye kubera njyewe, bityo rero niyo mpamvu aka kanya ntakwifuza kukumva ukiri muri iyi nzu. Scott ndakwingize sohoka hano, sohoka hano, ndakwingize genda. Scott ndavuze ngo vanga, Scott ndavuze ngo va, ibi byose n'ubundi njye nabiteka. Sinzi cyagukeneye, ntabwo nshaka kugusiga, sinshobora kuva. Scott ndavuze ngo genda. Ndakeka kukumva ntabwo ushaka nga. Scott wagiye wasohotse. Scott ndakeka kukumva kuko mama yawe ndayizi, ndakeka kukumva ko ukiri hano. Ndavuze ngo genda. Scott ndagukunda n'umutima wanjye wose. Ndagukunda kandi ndetse cyane. Ariko ibyo wifuza ntabwo byashoboka. Ndagukunda kandi n'umutima wanjye. But like I'm going to make my charger properly. Yeah. Dinner, famous. Maggie! Maggie! Usebye biraseka. Maggie! Maggie! Se Maggie ko adakomara. Ariko rwose. Mwebwe se muraseka iki? Nase maguje kumushakira hano. Mama. Kumubwiza ukuri. Maggie ushaka hano. Nawuhari. Nawuhari. Iki? Kandi nagazahaba. Maggie nawuhari hano mu. Nawuhari. Maggie nawuhari. Don't you just say anywhere? Maggie yagiye he? Maggie is not going to be here, mommy. Yagiye kugura amagi ku isoko. Sibi bigoryi ko murimo muranseka. Ninde cyangwa ninde? Oya mama. Wowe uje hano you want Maggie. Ani soni. Maggie umutwari wanyu mu rugo we na papa mubane mu nzu niba umushaka. Ese ntamushakira hano si mu rugo rwe. Mugorwe ndina bikubwiye nzi na papa je wowe na papa Maggie wanyaga zaba muri uru rugo mugorwe ma hearing yourself urugo rwande which home Kwa Maggie mama Shama turi kwirebera film bakuri Maggie ntago bahanye nibaza nk'ibintu uri gutekereza ariko Scott uranzurananiye neza ndege nabo uri muri kingurira amarembo ya gereza amarembo ya gereza nakoze Scott Maggie n'umugore wawe wisezerana mama none Maggie gute yavuye muri uru rugo kamo ndimo nifungura amarembo ya gereza kubera Maggie iriya mayibobo mayibobo gutari umugore wawe mwasezeranye twasezeranye se amategeko naho hari yadutandukanye mu mutware mu rugo ahubwo niwe mumushaka mutunge mu rugo mutware gute n'umugore wanjye jamais nanjye ntabwo uri umugore wanjye umwana wawe
Tuna utra abana ba. Wewe mukunze Mugo you kuturusha. want to greet Maggie. Shaka Maggie. nako karifata kakavu Nibyo ujavuga Nawe hari. wowe Laura mufata Nawe hari. n'umwana Yigo. ntabwo ari umwana umaze kugira ubwenge mama wikigira nkaho utareba Maggie nawe urimo hano nawe umushaka umutware mu rugo mujye mwirwamo mureba twe ntabwo dushaka kumureba uranzurana Sawa. neza byibura bwari mwereka hano mbasuzugure bivuze ngo Maggie ntawe ukiri mu bwari mwereka hano mbasuzugure nk'ababyeyi Maggie nawe urimo hano Maggie nawe urimo hano Scott! Yes. Scott! Yes. Habaye iki? Umva ngwino urebe. Jesus Christ. Ni wowe. Mana yanjye. Ariko mbabara umbwiye nicyo ushaka muri iyi nzu. Maggie, niki kikugenza muri iyi nzu? Siko ndagira ngo tuganire kandi Uganire ibiki na balonganire ibiki. gerageza tuze koroherana ntuhoreho se unkoreho. Kubera icyo uvuga ngo ntagukoreho. Ngaho ugira icyo mutwara. Gira icyo mutwara noneho. Ariko urashaka ngira ikintu nkora kitari cyiza hano. Nkora ikintu kiri Maggie kubera wowe udashaka kumva. Aka kanya ntago urumva utararambirwa n'ibyo wakoze, urumva nta kibazo kindi ufite. Nturashirwa ku byo wakoze. Urakomeza ugaruka mu buzima bwanjye. No mu nzu yanjye none utangiye no kuza uvuga nabi. Siko ndi Ako nasomo Scott. Nimubwe byinshi. Just get out. Ahandi buke. Why? Kubera iki nahantu uri buze? Siko nshaka tuganire. Nta kintu tuganira birenze ibyo twaganiriye mbere n'ibyo wakoze. Are you being soft? Get out, bitch. Get out. Mureka banza avuga ibyo ashaka kuvuga. Ngaho vuga. Ntacyo cyo kuvuga wowe kubera icyo uri kumuha chance. Sohoka. Ibyabaye byose byabaye imbere y'ubukwe. Yeah. Ubona bimenye Icara ku munsi wacu w'ubukwe byabaye imbere y'ubukwe. Ese ka nkubaza. Wewe twahuye uri imanzi. Ku buryo wanshira iteka bingana gutya. Guhura ndimanzi no kuba hari ibyo wakoze bikarinda bigera hanze. None ukabikora no mu bantu tuziranye. Bitari rimwe, bitari kabiri. Ukarenga ukanshushanya mu mutwe nk'ikigoryi. Kugeza naho bigeze ku munsi w'ubukwe. Siko ntago nari siko yari inshuti yawe. Kuba yuza kumenya ko atari inshuti yanjye rwo ari kubikora bigakunda. Kandi kubwira ko byabaye imbere y'ubukwe. Siko biriya ni ibintu byabaye tutaranamenyana. Ntago nari siko yari inshuti yawe. Maggie, ngerageza kwitonda nkicisha bugufi. Ariko kuri wowe uzatuma ngaragara ko ndi umwana mubi. Kandi ntago nshaka kuzakwereka indi sura yanjye utazi wowe. Icyiza rero kuve hano utaye. Sibyo niba ushaka amahoro. Sibyo? Siko nta hantu ndi buke. Urasohoka ku ngufu. Ntago ndusha imbaraga. Ndakujyana hanze ya gate hara umwicaze hanze. Ufungirana ugume hanze. Niba udashaka kugenda neza. Kabubwira icyari kinzanye. Mbwira vuba ndagutegereje usohoke. Siko ndagira ngo umenyeshe ko